Reka mbasuze kandi mbifuze byiza mwe mweje kudukurikira kandi nyine mudasiba kudukurikira umunsi kundi by'umwihariko abakunzi bacu bari muri diaspora bumve ko tubaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Abaturage bo muri Gisenyi ndetse n'abahariya muri Rurindo bacitse ururondogoro ubwo bakubitaga amaso imodoka y'igikoko ya Tesla CyberTruck. Ibi byabaye mu ijoro ryashize no kuvuga nyine ku munsi w'ejo ku wa kabiri nibwo iyi modoka kandagiye hariya nyine Igisenyi, aho abaturage bose bakwimishwa baza kwirebera ubu bwiza bw'agatangaza bw'iyi modoka. So gusa yakandagiye kuko yageze no ku butaka nyine bwa Rurendara kuri Nyirangarama, aho n'umwe mu bashoramari b'abakongo dufite hano mu Rwanda ndetse nyine akaba na rwiyemezamirimo Asina Gerard wabashije rero gukandagira muri iyi modoka y'igikoko ya Tesla CyberTruck. Ni ku nshuro ya mbere imodoka Tesla CyberTruck ikandagira rero ku butaka bw'u Rwanda, ikintu kidasanzwe cyane dore ko iyi modoka ibaye mu bihugu bike cyane byo muri Afrika imaze gukandagiramo. Iyi modoka rero ya Tesla CyberTruck bivuga ko yazanywe n'umwe wa komediye bahariya mu gihugu cya Kenya, aho yaje muri turu mu kuzenguruka nyine igihugu cyacu cy'u Rwanda. Iyi modoka yatunguye abantu benshi cyane bagiye batandukanye, by'umwihariko abaturage bahariya Gisenyi wabonaga rwose ko bose bacitse ururondogoro baje kwirebera ubwiza bw'agatangaza y'imodoka. Bamwe bakibaza bati iyi ntago ari imodoka isanzwe, ati iki ni igikoko twiboneye ntago ari imodoka, dore ko ari imodoka yakunze gutangaza abantu benshi bagiye batandukanye. Twavuga ko iyi modoka ya Tesla CyberTruck atari ukuvuga ko ari imodoka ifite ubukomere gusa, ni n'imodoka ifite uburyo isa, dore ko ikunze gutangaza abantu benshi cyane. Nawe ubwawe uri kubyumva ndabizi biri kugutungura bitewe n'uburyo nawe utarayiboneye imodoka Tesla CyberTruck amaso yandi, ariko ku musozo w'iki kiganiro ndaza kubabwira byinshi cyane bijyanye n'iyi modoka ndetse n'impamvu bigira imodoka y'igikundiro kidasanzwe. Murabizi hano mu Rwanda twagiye tugira abastari bakomeye, ariko abagiye bagera hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikintu cya mbere bashyikagaho babonaga izi modoka ubundi bagahita kuba zifotorezaho. Na bamwe mu bastari bakomeye hano muri Afrika by'umwihariko nk'umuhanzi Diamond Platnumz nawe yagaragaye rwose yifotoreje ku imodoka, nyamara iyi modoka we ntayatunze. Wakibaza uti ese no kwera iki Diamond Platnumz adatunze iyi modoka? Kandi mu by'ukuri iyi modoka ugereranyije n'izindi modoka ntago ari ukuvuga ngo irahenze cyane ku buryo bw'umurengera, ariko ari ibanga nza kukubwira ko uyu musozo w'iki kiganiro. Niyo mpamvu ngusaba rero kureba akantu ku kandi kugira ngo utaza gucikwa byinshi rero ku imodoka ya Tesla CyberTruck. Ubwageraga nyine Irurindo no kuvuga nyine hari kuri Nyirangarama, uyu rwiyemezamirimo Asina Gerard yagiye atemberezwa nyine mu imodoka, aho abaturage bari bashagaye bavuga bati tayari none Asina Gerard yaragiye, ati iki ni igiki yinjiyemo. Bamwe bati ubu n'ubuvumo, abandi nabati ni inyamaswa. Bamwe baratangara baravuga ati ntago yaba ari imodoka ikozwe gutya ntago bibaho, aho benshi rero bagiye batungurwa baravuga bati ibi ntibisanzwe mu rwa Gasabo. Ni n'ubwa mbere nyine iyi modoka ikanagiye ku butaka bw'u Rwanda, dore ko iyi modoka nta munyarwanda uramara kuyibikaho, nyine ni ukuvuga umunyarwanda utuye hano mu gihugu cyacu nta urabasha kuyibika imodoka Tesla CyberTruck. Nkwibutsa ko izi modoka ari iz'agatangaza. Gusa nta gutindiye, reka nkureke ubanze wumve byinshi ku izi modoka za Tesla CyberTruck. Stay tuned. Haba hari izindi mbaraga zishwe muri CyberTruck twega abantu tutazi, zizwi n'abafite agatubutse bafite akavagari k'amafaranga atagira ingano. Aha twavuga abastari bigarura imodoka z'ibikoko za CyberTruck, dore ko nuyigezeho uko ari umusitari kose yifuza kuyifotorezaho. No kubera iki izi modoka zihariye bingana gute ku bastari? Kuki se nta mukire wundi utari umusitari turumva wayiguze? CyberTruck imodoka yisa nta bindi bisa. Nyemerera rero ngutembereze bimwe mu byamamare byakanagiye mu modoka ya CyberTruck bikayikandagiramo, gusa ubundi ntibayitunge nubwo hari abamaze kuyitunga. Uraza gutungurwa tuza kugera mu Rwanda aho ndaza no kugutembereza mu bikoko by'ibinyabiziga bya CyberTruck abanyamahanga bo muri Afrika baguze, ariko abenshi bagiye babyifotorezaho. Kubera iki bazifotorezaho ubundi? Byose nibyo tugiye kuvuga mu iki kiganiro. Gusa niba ari ubwa mbere wisanze ku mubiro wacu, ibuka gukanda like, ukande subscribe, fungura inzogera kugira byose byiza rero bibirano bitazajya bigucika. Reka twifashisha abasesenguzi twumva icyo batubwira.
ikaze. Byinshi ku modoka za CyberTruck ni imodoka zikorwa n'uruganda rwa Tesla, murabyibuka ko twabivuzeho ibintu byinshi. Ni nyuma y'uko ari mu gihugu cya Uganda bamwe mu baturage rero bayibonye bacika ururondogoro barangije barumirwa. Byose twabigarutseho, utarareba video nagusaba kuyireba kugira ngo tuze kubana muri iki ngiki warayirebye ntuza gusobanukirwa. By'akataraboneka byabashije kwifotoreza ku imodoka ndetse n'ibyabashije kuyigura. Ni imodoka twavuga ko ari mbarwa hano ku mugabane wa Afrika. Ni imodoka nke cyane kuko ni imodoka zikundwa n'abatari bake, ni imodoka z'abanyabirori badasanzwe. Turaza rero guhera mu Rwanda, bamwe mu bastari bagiye bagaragara rero ku izi modoka za CyberTruck, twerekeza ku mugabane wa Afrika. Turaza kwibana muri Afrika cyane. Mu Rwanda rero mu bastari babashije kwifotoreza ku izi modoka cyangwa se umustari wa mbere abanje kwifotoreza ku imodoka ya Tesla CyberTruck ni Element L. Element L ni umwe mu babashije kujyana nyine mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yabashije kwita ko babasha gutega iyi modoka yo mu bwoko bwa Tesla CyberTruck. Akitega rero dore ko hari nyine muri USA ziba zihari ari nyinshi cyane, dore ko ishobora kuba itunzwe n'umwe mu bashuti biwe cyangwa se muri bamwe bari bagiye gutaramira, bari bateguye icyo gitaramo. Yabashije rero kuyita ko ayifotorezaho, dore ko banabashije kwikandagiramo barangije bayigendamo. Si Element gusa kuko na Kevin Kade murabyibuka ubwo rero yagendaga ara nawe nyine mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe, I think niba ntibeshye yari ari kumwe na Element L, bari bagiye mu gitaramo hari nyine muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, babasha gura n'imodoka rero ya Tesla CyberTruck. Imodoka yahise ko ibavugisha, dore ko yari yaravugishije n'abantu benshi hano. Nabo rero baravuze ati ntago twabura kwifotorezaho. Kevin Kade rero n'umwa kabiri nawe wabashije kwifotoreza ku imodoka y'igikoko ya CyberTruck. Ni imodoka rero y'abanyabirori, ni imodoka nshyashya cyangwa se icyo twakwita nka modo, ni Niyo modo, dore ko ariyo modoka y'ikinyejana cy'ubu ngubu nyine. Ni imodoka nshyashya yakozwe n'umugabo w'umukire cyane Elon Musk. Ni umukire hariya nyine muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Elon Musk niwe abashije rero kuyikora, kandi binavuga ko buriya Elon Musk nubwo abashije kuri iyi modoka afite inkomoko muri Afrika y'Epfo. Papi Clever ndetse na Dorcas nabo rero bari kubarizwa hariya nyine muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nabo ni bamwe babashije kugaragara ku iyi modoka ya Tesla CyberTruck mu gihe gishize, dore ko bo bitaranamara n'iminsi cyane n'amasaha, dore ko ku munsi w'ejo aribwo Papi Clever ariwe cyangwa se Dorcas nyine na Papi Clever murabibuka barana ni couple iririmba gospel, nabo babashije rero kwifotoreza ku imodoka ya Tesla CyberTruck. Nabo ni bamwe mu banyarwanda bashije kwifotoreza ku izi modoka z'ibikoko. Kuki bakunda kuzifotorezaho ubundi? Ni iki wundi zitanga after yuko bamaze kuzifotorezaho? Ubundi nyirizina impamvu bakunda kuzifotorezaho nuko izi modoka twakita se cyangwa nk'izi modoka zifite umwihariko w'ukuntu zisa, kandi zikaba zitaraba nyinshi cyane ku mugabane wa Afrika. Biba bivuze ko rero mu gihe wayifotorejeho bamwe bakubona rero nk'umuntu wabashije kuyigura, cyangwa se nk'umwe rero mu bantu babashije gukora ikintu kidasanzwe gisanzwe gikorwa n'abandi bose. Abo basta rero nibo bonyine bamaze kuzifotoreza cyangwa se kuzikandagiramo bonyine hano mu Rwanda. Ku mugabane wa Afrika rero tugiye twambuka hano muri East Africa, hari umuhanzi witwa Diamond Platnumz, nawe n'umwe wabashije kwifotoreza ku imodoka Tesla CyberTruck. Gusa bamwe bagiye bavuga ati Diamond Platnumz yaba yayiguze. Ariko byose ntago kwari ukuri. Twaje gufata amakuru ku ruhande dusanga Diamond Platnumz nawe ari umwe mu bifotoreje ku imodoka, dore ko nawe atari umwe mu bayiguze. Ni imodoka kuyigura bishobora kuba ari ibintu bihenze, bidasaba kuba ufite amafaranga gusa, nk'uko twakunze kubigaruka mu kiganiro cyacu cy'ubushize. Kwitwa ngo ufite amafaranga ntago ari byo bishobora kuhita bigweresha iyi modoka ya Tesla CyberTruck, kuko hari ibindi byemezo bisaba kugira ngo ubashe kubona imodoka Tesla CyberTruck. Murabyibuka twababwiye ko iyi modoka byibuze ugomba kuyimarana hagati y'umwaka utarayigurisha. Mu gihe umwaka utarashira rero ntago bemerere kuyigurisha. Kwitwa ngo ni yawe ntago biba bihagije kugira ngo wemerere kuyigurisha. Tesla rero CyberTruck ni imodoka rero Diamond nayo mu bastari bakomeye muri Afrika, benshi batatinye kuvuga ati n'umwe mu bastari bagatangaza nawe wabashije kwifotoreza ku iyi modoka. Hari impamvu nyinshi rero twagiye tubona zishobora gutuma izi modoka zidahabwa buri umwe, kuba witwa ngo urumujejeta franga cyangwa se umusari
kuba utayihabwa. Impamvu twagiye tubona zitandukanye rero zigenda zinagaruka n'abantu batari bake nuko hari imodoka uba ufite cyangwa se warigeze kugura utaba wemereye kugura, byagusaba byibuze kwanza kuyandukuzaho kugira ngo ubashe gutunga Tesla CyberTruck. Ayo namwe mu hamwe rero atuma bamwe mu basitari bakomeye batabasha gutunga izi modoka za Tesla CyberTruck. Bwa Mbere rero numwe nawe mu babashije kwibikaho iyi modoka ya Tesla CyberTruck. Tutibagiwe kandi nyine n'umuhanzi Omare ukomoka mu gihugu cya Nigeria, ndetse akaba yaranabaye n'umuntu wa kabiri waruguze iyi modoka, dore ko yayiguze muri 2024. Yarabaye wa kabiri rero bashije gutunga imodoka ya Tesla CyberTruck haranyine mu gihugu cya Nigeria. Ibi rero byari byemejwe n'abagurisha izi modoka za Tesla CyberTruck, dore ko bapostinze ku rubuga rwabo rwa Twitter baravuga ati ngo ni mutubwira umuntu wa kabiri waguze imodoka Tesla CyberTruck muri mwaka nyine wa 2024. Umwe rero yaragihamiriza avuga ko ari Omare, ahita ko abasha no gutsindira amafaranga, avuga ati ibyo uvuze n'ukuri. Yari wa kabiri rero wabashije gutunga imodoka ya Tesla CyberTruck. No kuvuga ko muri Nigeria imodoka zihari za Tesla CyberTruck ari imodoka zonyine ebyiri. Tekereza nawe. Icyo rero benshi bakundira izi modoka za Tesla CyberTruck nuko zidakunze gukora impanuka uko ziboneye kose, dore ko ziba zifite n'ubwirinzi budasanzwe, ziba zifite umubiri ukomeye ndetse n'ibirahure bikomeye, amapine yayo arakomeye cyane kuko abafite n'ibiro byinshi ababasha kumata hasi. Ikindi rero bakundira izi modoka za Tesla CyberTruck ni umuvuduko wazo kuko ibasha kugenda hafi kilometero 400 ku isaha, bitandukanye n'izindi modoka ziba zigendera ku muvuduko, dore ko zitaba zemerewe kugenda mu muhanda. Ariko iyi ngiyi ni imwe mu modoka za Tesla CyberTruck zigendera ku muvuduko rero bemerewe ko zigenda mu muhanda, zikaba zishinze ibirenge mu muhanda hacamo izindi modoka. Ntago bisanzwe ku zindi modoka arizo zose, ariko kuri Tesla CyberTruck byo byarakuze. Rero niki gituma abenshi bashaka kugura izi modoka za Tesla CyberTruck. Ni imodoka nziza rero kandi zikoresha n'amashanyarazi. Ni imodoka zifite umubiri ukomeye ku rwego rwo hejuru kuko zikoze muri triangles. Izi modoka rero ikindi wazimenyaho rero tugenda nyine tunagana no ku musozo, nuko izi modoka za Tesla CyberTruck buriya iyo zigezemo ahantu hashyushye zibasha gusora umwuka ukonje ku muntu uri wicayemo, ku buryo atabasha kumenya ko yageze mu bushyuhe cyangwa se mu butayu. No kuvuga iyi modoka yabasha kugenda mu butayu ikabasha no kumarayo igihe kitari gito cyane. Bitandukanye rero n'izindi zishobora kujya ugasanga yagushyuhiranye, yashyushye wabuze ikikora, ariko izi modoka ntago ariko zikoze ko ziba zifite n'ubwenge bukorana. Murabyibuka twabigarutseho, zikoranye ubwenge bukorano AI, ariyo mpamvu rero abantu benshi banazikunda. Bitandukanye rero n'izindi, dore ko izi modoka za Tesla CyberTruck niyo ushyitse ahantu hakonje nko mu rubura cyangwa se muri neige, zibasha kongera ubushyuhe ku muntu urimo, zikabasha rero kongera ubushyuhe umuntu akabasha gushyuha. Kuko hari izindi modoka usanga nazo zifite mwene izi ngizi, ariko ni modoka nazo zihambaye, ni modoka ziba zarashyizwemo technology. Iyi modoka rero ifite technology ihambaye, kandi n'ugiranje n'amafaranga yayo uba wumva technology yonyine ifite itakagombye kugura aya mafaranga. Bishoboka rero kuba igiciro cyayo gishobora kuzazamuka isaha ku isaha, dore ko abenshi rero bagiye bazigura ku bwinshi bazibitse, baravuga ati igiciro cyayo kizazamuka, ariko twaramaze kuzibikaho. Bitewe rero n'ukuntu bari barimo batanga promotion, bashakaga gutanga promotion kugira ngo zite zigurwa ku rwego rwo hejuru. Izi modoka rero za Tesla CyberTruck ku mugabane wa Amerika zarakunzwe ku rwego rwo hejuru, zatanye no kurenga rero imigabane, kuri ubu zikaba zarageze no muri Afrika, by'umwihariko nyine nka Nigeria. Murabyibuka ko Kenya nayo iri mu bafite iyi modoka Tesla CyberTruck. Mu Uganda ho no bwa mbere yakandagiye mu kiganiro duheruka gukoraho, ubwo abaturage nyine bayirangariraga, nibwo bwa mbere ari kandagiye ku butaka bwa Uganda. Imodoka rero zakozwe n'umunyabigwi cyangwa se umujejeta Frank Elon Musk, umuherwe rero baheruka gukubita inshuro bamukura ku mwanya wa mbere wo ku muherwe wa mbere ku isi, ariko ntago byamubujije kongera gukomeza imirimo ye, dore ko afite ibigo byinshi cyane bimwinjiriza agatubutse. Bifite ibigo byinshi bimwinjiriza agatubutse cyane ko kuri ubu ari kwibanda ku kintu kijyanye na artificial intelligence. Byose tuzagenda tubigaruka mu buryo burambuye mu kiganiro cyacu rero. Gusa rero ibiganiro byacu byo nakagaruka, reka tugere ku musozo. Cyo nkwibutsa rero ni cya kindi no kwibuka gukanda like, ugakanda subscribe, ugafungura n'inzogera
kugira ngo utazajya ucikwa n'isegonda na rimwe. Jye mwabanye yita DJ Wakanda Famous. Ndabashimiye.